Mu gikorwa cyo kwiyamamaza cy'ishyaka Green Party cyabereye mu karere ka Kirehe, umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika Frank Habineza yabwiye Abanyakirehe ko nibamutora azateza imbere ubukerarugendo bushingiye ku byiza bafite mu karere kabo. Karine Umutoni arakomeza. Ku munsi wa kabiri w'ibikorwa bye byo kwiyamamaza mu ntara y'Iburasirazuba, umukandida w'ishyaka Green Party Frank Habineza wari hamwe n'abagize umuryango we yiyamamarije mu karere ka Kirehe. Yari kumwe n'abakandida bazahagararira Green Party mu matora y'abadepite batoranijwe hagendewe ku bushobozi bafite n'uburyo bagiye biga ibijyanye n'ubuzima bwose bw'igihugu. Aganira n'abitabiriye ibikorwa bye byo kwiyamamaza, umukandida Frank Habineza yavuze ko akarere ka Kirehe akazi neza kuko yagakoreyemo cyane mu gihe ari umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda. Yavuze ko mu byo azashyira imbere ari ugufasha abaturage kubyaza umusaruro bimwe mu byo bafite mu karere ka Kirehe. Twasanze biriya bintu mukora ari ingabo no guteza imbere, byateza imbere ku buryo abantu b'abazungu bajya baza gusura muri pariki y'Akagera, namwe bajya baza hano bakabasura, kuko biturushije ku mwanya w'ejo. Ndabona Kigali bashatse kubyigana nanjye mu mwarabonye Stade Amahoro, iyi tugiye gutaha ejo bundi bayubakishije iby'amabati biri muri iyo shusho y'imigongo, urumva ko birimo biraza neza. Ndetse hari n'amahoteli tujya tubona i Kigali bagiye babisigayo n'ahantu handi, ariko tukaba tubihaye agaciro hano mu karere ka Kirehe, tugashyiraho icyicaro cyabyo ahantu hafatika hano kuri kaburimbo, ku buryo umuntu wese yamurora kuhaza. Ndetse abo bakerarugendo baza bavuye aho bava hose bakaza, ndetse nose nimugoro gusa nabonye nageze no ku rusumo hariya, yewe habaye heza ku rusumo, hari udusozi twiza cyane twahabonye, udusozi abantu bashobora gutunganya ku buryo haba n'akahoteli keza cyane. Ndetse n'akandi kari kuri ruhande hose ni ahantu wese ubona abantu batunganyije hatuzanira amafaranga inaha ikirehe. Bamwe mu bitabiriye ibikorwa byo kwiyamamaza by'ishyaka Green Party bavuga ko banyuzwe n'iby'umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika yabagejejeho. Kuba zaduha amazi abana bacu bakajya babona akaboga, hanyuma n'abantu nyine bakagabanya igifungo bakajya barenganura abantu, ibyo byose byanejeje. Nuko azaduha n'inka tukabona ifumbire. Umukandida icyo namwumviseho, numvise afite ufite imigambi myiza, kandi imigambi myiza ye twanyuzwe. Kuba twanyuze rero tuzamutora pe, kari akarengane agiye kuzaca k'abantu bafunga iminsi 30 nta dosiye nta bimenyetso bigaragara, biriya bintu twabishimye. Kuba ari ibyo azahindura muri Kirehe byadushimishije, hari ibyo azahinduramo nk'amazi ntayo twagiraga ni make cyane, kuba zayongera ibyo twabishimye. Abagize ishyaka Green Party bavuga ko baje mu karere ka Kirehe biteguye kuhabona umusaruro. Umujyi wa Nyakarambi wabereyemo iki gikorwa cyo kwamamaza ugizwe n'ibice by'imirenge ya Kigina na Kirehe. Uretse kuba utuwe, ni naho hari isantere y'ubucuruzi nini ndetse n'izindi serivisi zitandukanye.